Nkunda Rayon Sport, niyo kipe ifite igikundiro. Mama Rayon, ushindi ni wetu. Kuva kera Rayon Sport wagaragaje ubutwari, wayigitse amakipe menshi, ubatwara ibikombe. Rayon Sport, Rayon, uragahorana intsinzi. Nkunda Rayon Sport, niyo kipe ifite igikundiro. Rayon Sport niyo kipe ifite igikundiro. Abo Rayon, ushindi ni wetu. VIP nabwo namara kubyara umwana wanjye nkamutoza gufana Rayon, nta bindi keretse nipfiriye, ubundi nzakunda Rayon paka. Ni nk'icyo wabwira umuntu udakunda Rayon? Ikintu nabwira umuntu udakunda Rayon rero, yaracitswe, kuko muri iyo siporo hari ibyishimo. Nta munezero ubaho wabona. Ubundi ukunda Imana aba akunda Rayon Sport. Ariya makipe yandi uzanareba, APR niyo yatwara igikombe cya zahabu cyangwa cy'isi, bishima bari muri sitade, ubundi bigahita birangira. Ariko uzarebere Rayon Sport iratsinda, ugasanga abamotari babonye abagenzi, utubari Kuva kera Rayon Sport wagaragaje ubutwari, wayigitse amakipe menshi, ubatwara ibikombe. Rayon Sport, Rayon, uragahorana muri shampiyona. Nkunda Rayon Sport, niyo kipe ifite igikundiro. Rayon Sport niyo kipe ifite igikundiro. Abo Rayon, ushindi ni wetu. Akunda abafana, urabizi, yabuze umufana n'umwe. Ni kwa kundi wabwo se uravuga ngo igikombe kimwe, icy'amahoro, icya shampiyona, byose ni ibyacu. Dufite Sarupongo hariya akubita ashwanya gusa. Nkunda Rayon Sport. Ni iki ubu ngubu mwasaba ubuyobozi bwa Rayon kugira ngo amavugurura abe meza kurushaho, niba ari abakinnyi? Kuva kera Rayon Sport wagaragaje ubutwari, wayigitse amakipe menshi, ubatwara ibikombe. Rayon Sport, Rayon, uragahorana. Imodoka ariko nabonye. Nkunda Rayon Sport, niyo kipe ifite igikundiro. Rayon Sport niyo kipe ifite igikundiro. Kwa kundi Abo Rayon, ushindi ni wetu. N'icyogajuru uretse uzabibona noneho bari kwita ahantu hose, iriya twarayiguriye, iriya ni isi. Nkunda Rayon Sport niyo kipe ifite Umufana wa APR. Kiriya nyine ni ikiyo nyine, kwa kundi nabyo Ushindi ni wetu. Ariko Imana Kuva kera Rayon Sport wagaragaje ubutwari, wayigitse amakipe menshi, ubatwara ibikombe. Rayon Sport, Rayon, uragahorana Impinduka intsinzi. zakorwamo. Nkunda Rayon Ubundi Sport dukeneye niyo undi kipe mukino. ifite igikundiro. Rutahizamu ukomeye cyane, Rayon kandi Sport tuzabona niyo mu kwa mbere. kipe ifite Twarangije kubirangiza nyine kwa Abo kundi. Rayon, Ubundi ushindi ni siporo ahantu wetu. hose irakomeye, irubatse, nta ribi, nta mutima mubi. Dufite imodoka, dufite indege yacu, nako icyo tubura ni ikibuga, kandi nacyo dufite ku kibuga cyo kuri Sikoro mu Nzove, tugiye kwiyubakira icyacu noneho. Ese Marayika, ni gute ufatanya akazi kawe mu buzima busanzwe no gufana Rayon, no kuyiba inyuma no gukurikirana ubuzima bwayo? Nyine iyo ukunda ikintu, kwa kundi kumwe bavuga ngo imirimo ibiri yananiye impyisi, yananiye impyisi nyine, yananiye ibikona. Ariko njyewe nshobora kujya ku kazi, ni urugero, mu gitondo match iri bube, nkajya ku kazi saa 1, match iri bube saa 9:30, nkavaho saa 8, nkagenda nkitunganya, ngacanga irange, nkisiga, nkagenda, nkagaruka nimugoroba, ubuzima bugakomeza. None se Marayika, ni iryo rangi ni wowe uryigurira, ni wowe uryisiga, ubigenza gute? Njyewe uryigurira, ni nanjye uryisiga, muvandimwe, nk'uko wabibonye ahantu hose rero, siporo mu rugo, ahantu hose. Ndarigura, nkaricanga, nkavangavanga, nkagura n'imiti, ubundi nkajya mu ndorerwamo nkireba, nkisiga, namara kwisiga nkambara. Dusoza, gira icyo ubwira umufana wa Rayon, wa wundi wo uyifite ku mutima. Ikintu nabwira umufana wa Rayon Sport uyifite ku mutima, ndamubwira ngo nakomeze akunde cyane, yahisemo neza. Nk'urugero nka bariya bavandimwe ba Nkunda Match, ba wa Nyanza, baba Feza. Kuva kera Rayon Sport wagaragaje ubutwari, wayigitse amakipe menshi, batwara ibikombe. Rayon Sport, Rayon, uragahorana intsinzi. Nkunda Rayon Sport, niyo kipe ifite igikundiro. Rayon Sport niyo kipe ifite igikundiro. Abo Rayon, ushindi ni wetu. Tuzagitwara ikiyoni kigenda gakeya, kubera ko natwe turi abana b'Imana. Imana ntabwo izapera. Reka, reka, reka. Icyo nasoza mvuga ni iki: umuntu wese w'umufana wa Rayon Sport aho ari hose, kwanza naramushuje, Perezida Muvunyi turamwemera, tugura indege, imodoka, turamwemera. Nibyo nasorezaho, nta kindi. Uriya. Uriya mufana wa APR ni iki mwamubwira? Icyo twamubwira yahisemo nabi. Ijambo. Yahisemo nawe nabi. urebe, reba ukuntu ari kurungurukira hariya mu idirishya ry'imodoka, yanze no gusohoka ngo tumurebe. Bihora byihisha kwa kundi nyine, bigenda bivuga ngo murankopa, murankopa, bishakana amashashi y'amamesa yaguye kwa kundi nyine. Nta cyiza tubaziho. Warayobye. Njyewe yarayobye, mugiriye inama yaza nkamusenyera akabona nijoro. Nese ubu yishimiye kuzajya mu muriro utazima, yishinze bya byiyone bigenzi bye. Ngwino, icyo mubwira naze Ngwino tumubatize. Tukubatize ngo Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe yaza ku mutima. Rayon, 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 horana Imana, ubutwari n'intsinzi. Oh, Rayon, Rayon, oh, Rayon, kunda cyane, turayikunda, turayikunda, turayikunda. Rayon Sport. Rayon Sport, nyamara turayikunda. Ushindi ni cyane, wacu. Kunda cyane, kunda Kuva cyane. kera Rayon Sport wagaragaje ubutwari, wayigitse amakipe menshi, ubatwara ibikombe. Rayon Sport, Rayon, bagahorana intsinzi. Kunda Rayon Sport, iyo kipe ibiti igikundiro. Rayon Sport niyo kipe ibiti igikundiro. Abo Rayon, ushindi ni wacu. Umuganureba uragiko kiragiye, sinabikubwiye busa n'umwe. Umva abareyo, kiliziya imwe, umva abareyo, ukwemera kumwe, umva abareyo, batisima imwe, umva abareyo, ikipe imwe yo yonyine ni Rayon Sport. Nyagasani Yezu, waratwigaruriye, uduhuriza mu bumwe, turabana b'abareyo, reyo. Kunda Rayon Sport, niyo kipe ibiti igikundiro. Mama Rayon, ushindi ni wacu. Kuva kera Rayon Sport wagaragaje ubutwari, wayigitse amakipe menshi, ubatwara ibikombe. Rayon Sport, Rayon, uragahorana intsinzi. Nkunda Rayon Sport, niyo kipe ibiti igikundiro. Rayon Sport niyo kipe ibiti igikundiro. Abo Rayon, ushindi ni wacu. Nkunda Rayon Sport, niyo kipe ibiti igikundiro. Mama Rayon, ushindi ni wacu. Kuva kera Rayon Sport wagaragaje ubutwari, wayigitse amakipe menshi, ubatwara ibikombe. Rayon Sport, Rayon, uragahorana intsinzi. Nkunda Rayon Sport, niyo kipe ibiti igikundiro. Rayon Sport niyo kipe ibiti igikundiro. Abo Rayon, ushindi ni wacu.